reka tubanze dusenge Imana hanyuma dukomeze tuganira ku ijambo ry'Imana mu mwanya Imana iduhaye. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu. Turagushimiye kuko uri Imana ikomeye, turagushimiye kuko uri Imana ifite imbaraga. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe rirahindura, ijambo ryawe ryubaka umuntu. Turagusabye rero kugira ngo ubanze wakire ishimwe, tugushima ko turiho tugihumeka, kandi nyuma yo kugushima wemere tunagusabe kugira ngo udufashe muri uyu mwanya w'ijambo ryawe, kugira ngo abaryumva ribubake, kugira ngo abaryumva ribakomeze, kugira ngo abaryumva ribagire bazima, kandi abari babuze uko bagira iri jambo ribabere igisubizo, bari babuze ibyiringiro iri jambo ribabere ibyiringiro. Urakoze kuko wumva gusenga, nuko dufashe muri iri jambo ryawe kugira ngo umwigisha n'umwigishwa basangire mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane rero, reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana, ariko tutarasoma ijambo ry'Imana umuntu yabibwira. Amazina yanjye nitwa Bayisenge Donati, nkaba ndi umukristo mwene so, kandi nkaba ndi umuvugabutumwa. Ijambo ry'Imana rero tugiye kuganira ni ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo, ibice 7 ku murongo waho wa 24, ndetse turaza tugere ku murongo waho wa 28. Hanyuma dusome mu izina rya Yesu. Inzu yo ku rutare niyo ku musenyi. Nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa, kuko yari ishinzwe ku rutare. Kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu iragwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose, ba bantu batangazwa no kwigisha kwe, kuko yabigishaga nk'ufite ubutware, ntase n'abanditsi babo. Imana dufashe kandi Imana itugire neza. Tugiye kuganira kuri iri jambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo kubaka ku rutare. Mu by'ukuri iri jambo ry'Imana ryo kubaka ku rutare ni ijambo rifite imbaraga. Ni ijambo ubona ko Matayo yanditse muri ubu butumwa bwiza cyangwa muri ivanjiri, arandika avuga kubaka ku rutare. Iyo ugiye kureba usanga aya magambo cyangwa iki kiganiro Yesu yakivuze aganira n'abantu, kandi nimwe mu nyigisho yigishije azivuga atanga ingero zikomeye. Bigaragara yuko Yesu yaganiraga mu buryo bw'imigani, mu buryo bushaka kwigisha abantu ariko bubabwiriye mu migani. Mana ishimwe. Arabandikira rero avuga iri jambo, aravuga ngo umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza. Mana ishimwe. Narebye muri iki cyigisho mbonamo amagambo akomeye agera kuri 5. Ijambo rya mbere ni ukumva ugakomeza, kuko abantu benshi bashobora kumva ariko ntibakomeze ibyo bumvishe. Imana dufashe kandi Imana itugire neza. Ni nayo mpamvu yavuze iri jambo, aravuga ngo nuko umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza ngo azahwana n'umunyabwenge ngo wubatse inzu ye ngo ku rutare. Imana dufashe kandi Imana itugire neza. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, ngo byose ngo byikubita kuri ya nzu. Hanyuma ngo kuko ya nzu yari ishinzwe ku rutare ngo ntibyagira icyo bitwara.
Imana ishimwe. Noneho rero ijambo rya mbere ni ukumva ugakomeza. Irya kabiri nabonye ni ijambo rivuga ngo umunyabwenge. Bivuze ko umunyabwenge naryo ni ijambo rikomeye riri mu zubatse ino nkuru iri mu ijambo ry'Imana. Kuko Bibiliya ivuga ngo azagereranywa n'umunyabwenge ngo wubatse inzu ye ngo ahantu ngo ku rutare, ngo imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, ngo byose ngo byikubita hejuru ya ya nzu, ariko ngo ya nzu kuko yari yubatswe ahantu ku rutare ngo ntiyagira ikintu iba. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Birumvikana neza yuko iyi nkuru yabwirwaga aba bantu, uyu mugani ni umugani ukomeye ufite icyo ushatse kuvuga. Irindi jambo rya gatatu ndimo ntegura iki cyigisho nabonyemo ni ijambo rikomeye rivuga ngo urutare. Imana ishimwe. Urutare, umunyabwenge ngo wagiye arasiza, arategura, ngo yagiye kubaka, arabanza arasiza, arategura ikibanza, arasiza, ngo hanyuma aragenda ageze ku rutare. Ku rutare ni ukuvuga ko ni ahantu umuntu ashinga inzu ikaba itagira ikibazo icyo ari cyo cyose, harakomeye. Ngo arangije ayubaka ku rutare, naryo ni ijambo rikomeye. Hanyuma ngo arangije arayishinga, arayubaka. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Hari n'irindi jambo ntashobora kwirengagiza kuko riri muri iki cyigisho rivuga ngo ni umupfapfa. Aya magambo atanu turaza kuyubakiraho, turaza kuyaganiraho mu buryo buri bufashe umukristo udukurikiye cyangwa undi muntu wese ukurikiye ijambo ry'Imana aka kanya. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Hanyuma rero arandika aravuga ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo akayakomeza ngo azagereranywa nk'umunyabwenge ngo wubatse inzu ye ngo ku rutare. Kubaka biravuna. Abahanga bo mu bwubatsi kugira ngo bubake hari ibintu byinshi babanza gukora. Babanza kureba ahantu hakwiye kubakwa, ese hari ubutaka bworoshye cyangwa burakomeye. Noneho rero iyo bimeze bityo barabanza bagasiza, bagategura ikibanza. Bamara gusiza bakamenya neza ahantu bagiye kubaka ahari, kubera ko iyo batubatse ahantu hakomeye inyubako ishobora kugwa, ishobora kugira ibibazo. Kubera yuko twumvishe ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo nuko imvura iragwa. Iyi mvura mu buryo bwo mu mwuka ni ibigeragezo, geranywa nk'ibigeragezo. Inyubako ni twebwe ubwacu. Biriya kuko iravuga ngo natwe turi inyubako, turi inzu z'umwuka wera. Umwuka wera aba muri twebwe. Noneho rero iyo ugiye kubaka banza kureba ahantu wubaka. Imana ishimwe. Noneho arababwira ngo imvura iragwa, ngo imivu iratemba, umuyaga urahuha. Ibi ni ibintu bigereranywa n'ibigeragezo bijya biza ku mukristo kugira ngo bigerageze ahantu yubatse. Ese koko wa mukristo yubatse ku rufatiro rw'ukuri? Ahantu yubatse ibigeragezo iyo bije ntabwo inzu ye biyirimbura. Ariko rero arababwira ngo nuko umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza. Nshuti, twifurije kumva amagambo y'Imana ukayakomeza, ukaba wubatse ahantu ku rutare, kubaka ahantu hizewe. Nta handi hantu dushobora kubona hizewe keretse kubaka kuri Kristo Yesu. Imana nishimwe. Bibiliya ivuga ngo niwe rufatiro rwacu, niwe byiringiro by'abizera. Abantu bose bamwubatseho ntibazakorwa n'isoni. Abakora iby'Imana Data wa twese ishaka ntabwo bazakorwa n'isoni. Abubatse kuri urwo rutare ntabwo bashobora gukorwa n'isoni. Oya, aravuga ngo nuko umuntu wese ngo wumva amagambo yanjye ngo akayakomeza ngo azagereranywa n'umunyabwenge. Kwifurije kuba umunyabwenge. Ari ryo jambo rya kabiri navuze turi buze gushyiraho ubusobanuro. Umunyabwenge ni umuntu umeze ute? Nusoma ijambo ry'Imana uzasanga inkuru zizakubwira ngo abakobwa 10, umugani w'abakobwa 10. Bibiliya iravuga ngo bamwe 5 ngo bari abapfapfa, ngo abandi bari abanyabwenge.
bitubwira ko rero ijambo ry'ubwenge ni ijambo rikomeye. Niyo ugiye kureba muri iri jambo ry'Imana, umunyabwenge Bibiliya iramuvuga, umunyabwenge. Iri rero ni ijambo rikomeye. Noneho nituza kureba, turaza kureba umunyabwenge ninde. Biravuga ngo umunyabwenge ni uwirinda uko agenda, uko avuga. Uwo ni nawe wubaka neza, akubaka ku rutare. Imana idufashe kandi Imana tugire neza. Nshuti uteze amatwi ijambo ry'Imana, biragusaba kubaka ku rutare, biragusaba kuba umunyabwenge kandi ukubaka ku rutare. Kubera yuko imvura, ibigeragezo, intambara zo mu buryo bwo mu mwuka buri gihe ziza kugerageza aho twubatse, kugira ngo dupimwe, kugira ngo dushyirwe ku munzani, turebe niba koko twubatse kuri rwa rufatiro. Imana dufashe kandi Imana itugire neza. Noneho iyo ugiye kureba ugasoma ugeze ku murongo wa 26, haravuga ngo kandi umuntu wese ngo wumva amagambo yanjye ngo ntayakomeze. Uwumva amagambo y'Imana cyangwa amagambo ya Yesu ntayakomeze, ngo azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi, ngo imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, ngo byose byikubita hejuru ya yanzu. Mbibutse neza yuko iyo ibigeragezo bije ntabwo bitoranya, ahantu hose birahagera. Ku bakijijwe birahagera, ku badakijijwe birahagera, ku bemera Imana birahagera, no ku batayemera birahagera, ku bemera Kristo birahagera, no ku batamwemera birahagera. Ibigeragezo bigera ahantu hose. Ariko Bibiliya yatubwiye ngo kandi umuntu wese wumva amagambo yanjye ntayakomeze, ngo azaba ari nk'umupfapfa ngo wubatse inzu ye ku musenyi. Ahantu abantu bubaka haratandukanye, n'inyubako bahubaka ziratandukanye. Ariko reka mbabwire, inyubako yose yubatswe ku rutare iba ikomeye. Iyo umuyaga uhushye ntacyo bitwara, iyo imvura iguye ntacyo bitwara, iyo imivu itemba ntacyo bitwara. Ariko nshuti bene data, inzu yose itubatse ku rutare, yubatse ku musenyi, ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuyihindura, gishobora kuyikubita hasi, gishobora gusenywa, gishobora gukurwaho. Kubera iki? Kubera ko iri ku musenyi. Ku musenyi ni ahantu hadakomeye. Ku musenyi ni ahantu n'umuyaga wahuha ukarimbura inzu. Imivu yatemba hanyuma igatembana yanzu. Nkwifurije kubaka ahantu ku rutare, ugahamamo, ukubaka muri Kristo Yesu. Nta rundi rutare ruvugwa, ni Kristo Yesu. Niwe dukwiriye kubakaho, kuko niwe uzadufasha mu bitugerageza. Imana nishimwe. Ariko iyo utubatse kuri Kristo Yesu, inyubako yawe iba imeze nk'iyubatse ku musenyi. Iyo imvura iguye, iyi mvura igereranywa n'ibigeragezo, igereranywa n'ibintu bitandukanye, igereranywa n'ibintu biza kunaniza inzu. Ibi byose iyo bihuye bikitura kuri ya nzu y'umusenyi, yubatse ku musenyi, irarimbuka. Kandi na Bibiliya yabitubwiye, ratubwira ngo ibyo byose ngo byikubise kuri ya nzu ngo iragwa, ngo kandi ngo kugwa kwayo ngo kwabaye kunini. Ni ukuvuga ko yarimbutse ivanwaho. Ariko mwibuke uko yatubwiye mu murongo wa 24, avuga ngo nuko umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza. Gukomeza amagambo y'Imana bituma Imana ibana nawe mu kaga, mu bigeragezo. Imana ikabana nawe, Imana ikagendana nawe, Imana ikajya igenda ibana nawe. Mujye mwibuka neza ukuntu Imana yabanye n'Abisiraheli. Bahura bari mu rugendo bava muri Egiputa bajya i Kanani, bagiye bahura n'ibintu bibagerageza. Ariko kuko bari bafite Imana ibayoboye iri muri Mose, iyo Mana yabanye nabo. Bari bafite Imana ibayoboye. Ku manywa yababeraga inkingi y'igicu, n'ijoro yababeraga urumuri ikabamurikira. Imana yari ibayoboye.
nubwo bahuraga n'ibintu bikomeye, bahuye n'akaga gakomeye, ariko Imana yagendaga ibagirira neza. Kubera iki? Kuko bakomeje kugenda baca ahantu hatoroshye, baca mu misozi, bagenda bakurikiwe n'ingabo za Farawo, ariko nubwo byari bimeze gutyo, mu byibuke bageze ku nyanja bahuye n'ibintu bikomeye. Inyuma hari ingabo za Farawo, hakurya hari imisozi ibakikije, imbere hari inyanja, ariko Imana ikomeye ikora imirimo itangaje, ica inzira hagati mu nyanja, hagati mu kibazo. Imana yishakira igisubizo. Hanyuma barambuka, ngo bamare kwambuka bageze hakurya, ngo ingabo za Farawo ngo nazo zari zigeze mu mazi hagati. Hanyuma ngo amazi arazirengera, ariko Abisiraheli bambuka bagera hakurya. Ibyo bishatse kuvuga iki? Bari bubatse ku ijambo, bari bafite ijambo bubakiyeho ry'Imana yabahamagaye. Imana yabagiriye neza, ikababwira iti nzabavana ahangaha mbageze mu gihugu cy'i Kanani. Natwe bene data nshuti turi mu urugendo turimo ni urugendo rwo kujya mu gihugu cyo mu ijuru. Ntabwo duhagaze, ahubwo turimo turagenda. Ni nacyo gituma iri jambo ryo kubaka ku rutare rikwiriye kudufasha. Ntitwubake ku musenyi, ahubwo tukubaka ku rutare. Mu byo tuvuga, mu byo dukora, mu ngeso zacu, mu gakiza kacu, tukaba twubatse ku rutare. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nushaka kumenya ubusobanuro bw'urutare, uzasome muri Zaburi ya 18 ku murongo waho wa 3, uzamenya icyo ari cyo, igisobanuro cyabyo. Hanyuma rero iri jambo ngezeho ni ijambo rivuga gushingwa, kubakwa. Bibiliya ivuga ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima. Kubakwa, ukemera kubakwa. Kuko Bibiliya itubwira ko Kristo niwe rufatiro rwacu. Bibiliya ivuga ngo niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi, ngo ariko ku Mana yacu ryari ryaratoranijwe. Abanyabwenge b'isi bo ngo iryo buye ngo bararyana, ariko ngo ku Mana yacu, haleluya, ni ibuye ry'igiciro, ni ibuye rifite imbaraga. Natwe rero twemere kubakwa nk'amabuye mazima. Imana dufashe kandi Imana itugire neza. Reka mbabwire, uzasome muri Luka ibice 6 umurongo wa 47 kugera ku murongo wa 49. Haravuga ngo umuntu wese wumva ayo magambo ntakore ibyayo. Uzamenya neza icyo bivuze. Bivuze iki? Iyi nyigisho ni inyigisho ikomeye, ni inyigisho umuntu wese yakwigira. Kubaka, ukemera ukubakwa nk'inyubako nzima, ukaba inyubako nzima yubatse ahantu ku rutare. Kuko iyo umuntu yubatse ku rutare, ntabwo ibintu byose bimunyeganyeza. Hari ibintu binyeganyeza inzu zo ku musenyi, ariko byagera ku nzu ziri ku rutare ugasanga izo nzu zirakomeye, ugasanga zirubakitse, ugasanga imivu ntacyo yazitwaye, ugasanga umuyaga wahushye, ariko za nzu zirakomeye. Ugasanga ibintu bitandukanye, za serwakira zitandukanye, nta kintu zakoze kuri ya nzu. Kubera iki? Kuko ya nzu yubatse ku rutare. Iyo ugiye gusoma muri Bibiliya y'Igifaransa ravuga ngo il était fondé sur le roc. Mbese yari yubatse ahantu ku rutare, si ibuye gusa, ahubwo ni urutare. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Iri jambo ry'Imana rishatse kuvuga iki? Ngo abari bakurikiye inyigisho ya Yesu, ngo bose bakimara kumva, ngo baratangaye. Ku murongo wa 28, ngo Yesu amaze kuvuga amagambo, ayo magambo yose, ngo batangazwa no kwigisha. Yesu yari afite kwigisha ku buryo abantu bamukurikiye bakuramo inyigisho ikomeye. Ngo batangajwe nuko yabigishaga nk'ufite ubutware. Imana nishimwe. Ijambo ry'Imana rifite ubutware. Ijambo ry'Imana rifite ubushobozi. Ijambo ry'Imana rirabatura. Ijambo ry'Imana riguha ibyiringiro. Ijambo ry'Imana riragukomeza. Ijambo ry'Imana rituma uhindura icyerekezo. Waba wari mu cyerekezo kibi ukifuza kujya mu cyerekezo cyiza.
icyerekezo cyiza ni iki? Icyerekezo cyo kwihana, kuko ntushobora guhinduka utihana. Urabanza ukihana, hanyuma wamara kwihana ugahinduka. Wamara guhinduka ugatangira inzira nziza, inzira yo kubaka ku rutare. Imana dufashe kandi Imana tugire neza. Muzabona abantu benshi bubatse ku musenyi, muzabona n'abandi bantu bubatse ku rutare, kuko inzu yo ku musenyi ni inzu ihirima vuba, nta garanti, nta gihe kirekire ishobora kumara, kuko biragaragara neza yuko imvura iyigezeho iyi nzu irahirima. Umuyaga iyo uhushye iyi nzu igira ibibazo. Imana dufashe kandi Imana tugire neza. Nshuti mwene data, ukurikije ijambo ry'Imana, mbese muri iri jambo ry'Imana tumaze kumva, usanze inzu yawe yubatse ku rutare cyangwa iri ku musenyi? Mbese umuyaga uhushye, imivu itembye, ibyo byose byituye ku nzu yawe, mbese inzu yawe yakomeza guhagarara cyangwa yatwarwa n'ibyo byose? Biragusaba gutekereza neza, ukumva icyo ijambo ry'Imana rigusaba. Ese usanze uri mu banyabwenge? Nababwiye neza kuri uriya mugani w'abakobwa 5 b'abapfu n'abandi 5 b'abanyabwenge. Bibiliya ibavuga ngo bariya b'abanyabwenge ngo bafashe amavuta yabo ahama mu matara, ariko ngo abapfu amavuta yarabashiranye. Imana dufashe kandi Imana tugire neza. Nshuti, ijambo ry'Imana icyo rigusaba buri gihe ni uko rigusaba kubaka aho ukwiye kuba. Ntubake ku musenyi, ukaba mu ngeso zawe, ukaba wubatse ku rutare, ukaba ukora ibyo gukiranuka, ukaba uhunga icyaha n'igisa nacyo, ukaba ugahinduka, ukubaka ku rutare, kubaka kuri Kristo. Handi hose umuntu ashobora kubaka ntabwo birama, ariko muri Kristo Yesu. Kubera iki? Kuko bireba ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa. Imana ishimwe. Kandi Bibiliya ikanavuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana. Ndagira ngo rero muri uyu mwanya ijambo ry'Imana rigukanguriye kubaka ku rutare. Urebe neza, ese wari wubatse hehe? Ese ukwiriye kubaka hehe? Ese ingaruka zo kutubaka ku rutare wazibonye? Ukimara kuzibona rero, icyo biragusaba yuko uhindura. Niba wari wubatse ku musenyi, ukaza ugafata igihe ukubaka ku rutare, kuko ku rutare igihe cyose harakomeye. Mu bibazo ku rutare harakomeye. Mu gihe cy'amahoro ku rutare harizewe. Mu gihe cy'intambara zo mu mwuka ku rutare harizewe. Mu gihe cya serwakira ku rutare harizewe. Imivu itemba ku rutare harizewe. Imana iguha umugisha ijambo ry'Imana ukurikiye ariko ufata icyemezo cyiza. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Amen.